N'amafaranga Ninde nicyo wari gikenera wabwira ati ikindi. "Fata ikibanza yanjye"? Ninde Izina wari rikenera wabibwira? Amafaranga. Mbese nyine yakigwa mu mategeko, yagenda ugatanga amafaranga akakiguha mu mategeko, Umuntu ufite utamweretse amafaranga. izina ryawe n'ibyangombwa, kandi utazwi nta zina ufite, si ntabwo babiguha izina. Izina niryo rya mbere. Amafaranga niyo ya mbere. Izina niryo rya mbere. Gute? Amafaranga niyo ya mbere. Izina niryo rya mbere. Amafaranga niyo ya mbere. Myakso yahombye. Agiye gusaba akazi muri banki. Nyine ni akazi agiye kujya akora muri banki. Muri banki bamutera inshoko, bamubwira muri banki niwe uje gukinira comedy. Ingora bamukubita. Ariko nyine ho yanabona akazi kubera Arazi. afite izina, afite izina. Izina. Ariko wowe ufite izina Izina ntiwajya ni kubitsa amafaranga, urumva? Reka njye kuyirebamo. Uhise wivamo. Ise wivamo. Noneho mbaza, nkubaze. Mbaza. Ari amafaranga n'izina, Ikintu ni ikihe kibisubiyemo. kirenze ikindi? Buretse Ni agatangiza. amafaranga, kuko amafaranga yakwambutsa hose, kuko umuntu iyo afite amafaranga aba afite byose. Aba afite byose kandi atazwi. Atazwi. Utamenyekana kandi ufite amafaranga si? None se Oya, Matiyasi reka mbabwire. yamenyekanye atari uko afite amafaranga? Ah, ariko n'izina naryo ryaraye, ntacyo afite, ntibaba baravuga ati Ukicyumva- ngo ntango ni Matiyasi. Nasi kuvuga ni Matiyasi, bakamwaka amafaranga y'ibyo byamumarira. Ntacyo byamumarira. Ariko bajya banaravuga, Kimufasha. bajya banaravuga Yatambuka ngo reba hano. Matiyasi ngo yarakenya hatambutse, ariko wa mukiri ufite amafaranga batanamuzi Oya! yatambuka, ntibavuga ati uriya nta n'umwe Izina si amuzi. wagenda ku mupaka ngereka nambuke, ni izina ryanjye, nitwa Kanyabuganda Olivier, ibyo si byashoboka gute? Bidashoboka. Ariko ufite ibiceri wamupasa Wamukubita nk'icumi ukimanukira. Ukimanukira. Noneho ya mafaranga akunganira rya zina ryawe rigasigara ryanditse hahandi. Icya mbere rero ni amafaranga, ibindi Ntabwo ari amafaranga. Ni amafaranga, amafaranga niyo yakoresha izina, ntabwo izina rikoresha amafaranga. Nasi iyo ugiye kuvuga kuko batamanza bavuga ngo ni amafaranga turamanza twaguha, bagahita bavuga reka tumaze twakwita izina. Nose avukira ubuntu. Nasi nyine kuko iki uri kuvuga ngo amafaranga ashaka izina kandi ari izina, ahubwo izina, ahubwo Iryo rizana amafaranga. Rizana amafaranga. Gute Kubera ko rizana? iyo uvutse ntibahita bavuga ngo amafaranga we, kandi niyo waba Ariko hari wavukiye mu izina turi makiri. kuvuga. Barakubwira ati Ari ugutora izina ryo kwamamara. Kwamamara biratandukanye. None se Nose Ronaldo si ngo aramutse akenya akaza mu Rwanda yabura abamufasha, ariko wowe reba, Ariko wowe ariko uri wowe umukire. Reka nkubwire. Uri Wowe uri umukire. umukire utazwi, wagiye hari bakanagutera amabuye. Ronaldo rero muri kuvuga, aramutse akenya gukina futu bikamuvamo, akaba atabishobora, akaba inyebebe. Yagera ino yamara iminsi mikeya ari kurya neza, ariko byaba birangiye. Ntaho byarangira ati gute? Birangiye. Byaba birangiye. Kwaya bamenya ko nta mafaranga afite. Nta nubwo azi gukina. Nta nubwo azi gukina, asigaranye izina Izina ry'uko gusa. yitwa Ronaldo gusa. Ronaldo. Amubwira ati "Tokasha wanyebebe." Toka nyebebe. Iryo zina Wapi. rye ryahita rinasenyuka rero, ariko kubera afite akantu Afite ifungo. n'ibikorwa, N'ibikorwa. izina rye rigenda rizamuka. Rikizamura. Rero niyo mpamvu Oya. byuzuzanya, izina n'amafaranga byose biruzuzanya, bro. Aya, ifaranga niryo rya mbere. Aya, izina rya mbere ni izina rya mbere, ni izina rya Ifaranga mbere. niryo Ubwo rya se wowe wajya gusaba akazi ngo bajye baraguhemba nta zina ufite? Wajya Nyine. kugasaba se? Nyine. Wapima Ese wajya ibishoboka. gusaba akazi ngo ni ukubera ko ufite izina? Oya, ariko nyine wajya kugasaba. Rwose ni Nyatso izina niryo aramutse ryasaba Nyatso agafaranga. aramutse ahombye Nese iyo ugiye mu kazi. gusaba, Aho iyo yagiye ugiye gusaba gusaba akazi mbere yawe. bagusaba amafaranga Wowe ufite cyangwa amafaranga. bagusaba ibyangombwa. Nyakso yahombye. Agiye gusaba akazi muri banki. Nyine ni akazi agiye kujya akora muri banki. Muri banki bamutera inshoko, bamubwira muri banki niwe uje gukinira comedy. Ingora bamukubita. Ariko nyine ho yanabona akazi kubera Arazi. afite izina, afite izina. Izina. Ariko wowe ufite izina Izina ntiwajya niryo kubitsa comedy. amafaranga, urumva? Ntiwajya kubitsa amafaranga ngo cyangwa uyabikure, ntiwajya. Wagumana ibyo bifaranga byawe ukabaho gutyo. Ahubwo Bakanakubuza. n'abantu benshi baza no kuguhiga bashaka ayo mafaranga kubera nta n'izina. Kandi Waba banakwishe, ntibanavuga ati nta nubwo bagukwirinda baguba bagenda baza cyane. Kuguhiga Nyine gute umva nyine batazi ufite ayo mafaranga? Wabuzwi. Nyine. Ninde se waza kuguhiga? We wabuze ko ufite amafaranga ariko batazi uruzina rwawe. Nawe rero akaba bazi ko ufite izina ariko batazi ko ufite amafaranga, uri inkebebe, uri wa wundi wirirwa urasaba ku muhanda wamukura. Ngaho uzaba icyamamare mu karitsiye, si ngo byo byonyine umenyekane mu zina, nta biceri ugira. Urebe ngo ujya utambuka ku nzu No, si icyo bagucumbikire. Ntabwo Ariko Eh, umva- bagucumbikira ariko si wajyara kuri Byamara golden, igihe wajyara kinini. kuri golden, njye mume isambusa, mume n'ifi, kuko nitwa Jihad, mumereze njyewe njye mage ntahe baye babiguha. Ndetse Ntabwo Byaterwa n'uko Byaterwa wabivuze. n'uko nyakisahageze ba Ariko Ntabwo nka perezida avuyeho Ntabwo babimuha. agakena buriya kuriya akiva uwo munsi akaza hariya bamuha byinshi kubera ko yabayoboye neza Nyine nubwo yaba yarabayoboye. yaravuyeho, ariko nyine bamufata neza kubera yaba yarabayoboye neza. Nose Ndimbati bamufana kuko afite amafaranga, wowe ahubwo bamukundira ibyo ibikorwa yabakoreye n'izina rye. Jewe Ndimbati, Wowe reka wamwita mubaze. Ndimbati Ndimbati yajya wabyemera? mu isoko, Ndimbati yajya mu isoko agafata umwenda, sinda kuyishura, ngende Ndimbati ndagiye kwandi ngo icyamamare ngo Nibwo nyine byarashoboka. Ntabwo byashoboka. Byashoboka. Ahubwo Ndimbati we, umuntu ushaka kumuremera ku giti cye kubera Ni ibikorwa wowe byiza wamuremera. yakoze yamuremera, ariko Ariko reka umbwiye ati- twumvikane, amafaranga n'izina byose biruzuzanya. Icya mbere ni izina, icya mbere ni izina. Izina ni izina. Amafaranga Aho nari ugasanga izina. Izina rikurikira amafaranga. Izina Izina niryo rya mbere. Amafaranga niyo ya mbere. Izina niryo rya mbere. Gute? Amafaranga niyo ya mbere. Izina niryo rya mbere. Amafaranga niyo ya mbere. Ko Ndimbati Oya. afunze, Byose biruzuzanya. abenshi si bajya kumufasha, ariko nkawe ufunzwe hari haruguru ninde waba ukuzi? Kwa naba naba mfite N'amafaranga ifungo, yawe. kwa naba mfite ifungo nabajya mvuga ati Abamufashaga ni abo muzanire ibi yafashije. n'ibi n'ibi n'ibi. Ariko Abafasha. nanjye mfite ibikorwa byiza namenyekana, buri wese akajya yifuza kumenya amakuru yanjye. Kuba iryo Ufite fungo ariko ryawe, nubwo kuba naba iryo nta fungo mafaranga ryawe. ufite, ariko ufite ibikorwa byiza wanamenya, ariko nta mafaranga nta bikorwa byiza, impossible. Ntibishoboka. Okay, birumvikana. Ino si ryo zina nyine, ntacyo ryaba rimaze, ntaho ryari ariko ufite Rya zina ryawe amafaranga ryazajyaho rigafeiringa. Iryo zina Kandi ryawe. uba ariko wowe uri umukire hariya wari uyubakiye akazu kawe neza, undi atuye mu kiruri, ariko undi aragendaga Mu yahura karitsiye n'umuntu yavuga ati rino akamufasha rongi, neza. Akamufasha neza gute? Ariko uwo mu mukire aragenda agura ibintu, agure n'ibindi, agure Afashe n'ibindi. n'abandi. Bisabye amafaranga, ariko we Agize gutya uwo Agafunga. mukene yimutse, abantu bajya baramwibaza ati ngo de bawundi Nawe si uri umukire ukazajya ubafasha? Ukajya ubafasha se baba bazi n'iki Mbese ibyo ubundi niba hari ari ibyo izina babigenewe. n'amafaranga Ninde nicyo wari gikenera wabwira ati ikindi. fata ikibanza yanjye? Ninde Izina wari rikenera wabibwira? amafaranga. Mbese nyine yakigwa mu mategeko, yagenda ugatanga amafaranga akakigwa mu mategeko, Umuntu ufite utamweretse izina ryawe n'ibyangombwa, kandi utazwi nta zina ufite, si babiguha. Ahubwo gamuzamurira rya zina, kuko Gute se? niba ugiye muri banki, Ariko niba ugiye kubitsaho amafaranga menshi, Ni izina barasiga bamanza. banditseho ati runaka yabikije amafaranga menshi. Bosi. Ariko ntajya ufite ntiwayabitsa, ntibabikwemerera. Ariko witwa- Ntabwo babikwemerera udafite nyine iryo zina. wayibikira amafaranga, Wayibiki? ujya kuyabitsa kubera Erega muri iki? iki gihe nta mutekano uriho. Nazana abapagasi bakazajya birirwa bayarinda. Mbese nyine amafaranga ukabahemba. Ukabahemba. Ni ugusesagura rero. Mbese rero amafaranga, ayo mafaranga. Nanone rero akubwira ngo uyajyane kuri banki nta zina ufite bakwangire, ntabwo byashoboka. Washobora Rwanda rwa ukazana Kagame nta abantu muntu ubaho nta zina agira. Nyine cyo koze Nawe. izina ry'aba njye ndi kuvuga Niba izina ryo nariho kwamamara. Avuze izina ryo kwamamara. Rwose Umva se. twanamushakira izina. Ndimbati ko afunze, uzi ngo abamufasha ni bangahe? Ni benshi, kuko yabakoreye ibikorwa byiza akaba nazwi. Twe twavuze izina ntabwo twavuze Yaranamamaye ibikorwa. nyine, ndi kuvuga yaranamamaye, kwamamara ku izina rye. Rero na Nicyo Nyakso na Nyakso afite izina, urumva? Agiye muri banki ntabwo bavuga ngo Nyakso mu nshira kuri konti 50,000, nta mafaranga afite ngo byemere. Ntabwo Wow. byashoboka. Ariko asabye inguzanyo bitewe n'intuza n'ukuntu yamamaye Nta kintu ngo asaba inguzanyo, we bisaba gutanga itanga ingwate. ingwate. None iyo ngwate urayitanga gute? Kubera bazi Uratanga ko izina se? n'igikorwa akora. Wowe bashobora no kumwizera, bashobora N'ukuntu yamamaye ariko wowe Abaturage Noneho- bagufitiye icyizere, nta kuntu leta Noneho itakikugirira. Kirisiyizi azagenda ngiye mume 5,000,000 ndi Kirisiyizi, umva muzime nta ngwate mbahaye, urebe ko bazazimuha. Azaza bazazimuha. Byakwemera. Biterwa Muri iki gihe kwizera umuntu Ubundi baca umugani umwana w'umuntu bati, biragoye. Ifungo ni ifungo. Amafaranga ni amafaranga, naho izina si ryamariye. Iya, none se amafaranga se. Byakamara iki nta zina ufite? Niyo wagira amafaranga nta zina ufite, wasohoka. Ntiwagura inzu nta zina ufite. Bapfa no kukwitirira icyo babonye, ariko Bapfa bafite kwitirira. Kandi nta zina uragira, nta zina. Nta zina uragira wowe, urafite amafaranga yawe ugatereyeho. Wajya kuyagura, wajya kuzigura. Ubwo ni amafaranga adakenera izina n'izina ridakenera amafaranga. Reka twumvikane. Ngambwira icyatunga ikindi noneho. Icyatunga ikindi? Ari amafaranga. Izina ryagutunga, amafaranga yagutunga, urumva byose birakenerana. Oya. Reka mbwire, Wa, reka mbwire. amafaranga niyo Umuntu ufite yagutunga. amafaranga hari ukuntu nyine aba yiturije, yifitiye amafaranga, kumva umuntu araje amwita bosi atazi izina rye. Atazi izina, kuki amwita boss? Kuki amwita utamwita boss? wowe uri Niko igiti, ntabwo nkuzi wowe. Ngo uri n'ikigo kandi Cyangwa ntabwo uri umuntu. Rero niyo mpamvu navuga ati No si bosi si izina. Izina rikurikira Bosi si izina. Bosi si izina, bosi si Ay, izina. mwavuze ati nta Bosi si kintu aba izina. yitwa. Kandi nta kintu Nyine aba uwo muntu ariturije, ni nyirifungo, ni nyirifungo. Abantu bari kuza bakamubwira ngo we boss, kandi Wambaye ntabwo yavuze izina rye, ariturije ngo we boss. Boss. Kandi iryo Boss zina ni izina. ritarava mu mutwe ngo bavuge ngo we boss, Oya, cyangwa hari izina. baraza bavuga we Reka cyanazi twumvikane. mani. Boss, Na si boss, hari umuntu Izina rusange, waba witwa sibyo? boss. Mbese ko icyo uca mu isoko nta mafaranga ufite, utagiye kugura, ukagenda ukakumva ngo boss, wagura kano kantu, kuki Mawe bakwita sha, boss? Ni ukugira ubahe amafaranga. Kugira ubahe ifungo si baba bari kuguhamagara kugira uze ubanikira amenyo. Ni ingara. Nosi nyine, nosi iyo utagiye ngo, iyo utagiye ntubagurire, bigenda ute? Nyine ntabwo. Uratambuka, uratambuka Birumvikana. ugera. Ariko muri iki gihe ngewe ukuntu mbibona, reke buri wese twumve igitekerezo cye, duhere kuri Mudasiro, wowe Njye ubyumva ute? igitekerezo, ewana, ifungo ni irya mbere, kuko ifungo, ewana, urifite waba uyoboye. Okay, nawe tubwire uko ubyumva. Izina ni irya mbere kuko urifite ntiwabura ibiryo, aho watambuka hose baba bakuzi. Wabura ibiryo sha, wabibura. Gukode. Wabibura Nosi kirisiza. Ntiwatambuka hariya ngo babure kugucumbikira. Afite izina Batakubakuza. gusa adafite amafaranga aje kubarira ibiryo, uzarebe ko Umva se shyamba, ntabwo igitekerezo cyanjye gutanga igitekerezo muceceke. Buretse twumve igitekerezo Unuza. cye. Ufite izina ntiwatambuka hariya ngo babure kugucumbikira, banakugaburira ube neza. Icyo nicyo gitekerezo cyanjye rero, Ubeho izina ni neza. irya mbere. Mbese ko Riderman yaje hariya nta n'inote ya 500 afite mu mufuka, yo Arabaririmbira gusa. Bari bamuhamagaye, ariko bari bamuhamagaye. Nasi Kubera kuki bamuhamagaye? Kuki Wowe kubera bamuhamagaye? icyo bataguhamagaye, Nyine ni kuki uko bamuhamagaye wowe ntibakuhamagaye? Impamvu Afite izina. bamuhamagaye. Izina ni iry'ubuhanzi. Niba atari umuhanzi ntabwo baba baramuhamagaye. None nyine kuko kwamarira ku buhanzi niyo mpamvu bamuhamagaye, ariko ntabwo baba barafata umuntu ukize muri Amerika ngo bamuhamagare hariya ngo ni ukubera akize, ntibishoboka. Bazana umuntu w'abaturage barishimira, kandi buriya uwo Riderman abaturage barishimira. Baramwishimira. Baza ngo Riderman bamwise yise Riderman, n'iryo zina rimenyekana kubera iki? Amafaranga. Rimenyekana kubera impano yifitemo muri N'amafaranga, kubera ifungo. Ese wagenda uriyamamaza Igihe nakwiyamamaza n'amafaranga ufite, none se nakwiyamamaza n'amafaranga ufite, none uranyamamaza se ndamuhereza iki? Njye mfite n'ifaranga nazajya ngenda niyamamaza, ndi njye. Ukari perezida. Uri wowe se kandi nta zina Nta ufite, zina cyangwa ugira. uri wowe kandi nta zina ufite? Nyine ntacyo nazajya mvuga ati nyine ni njyewe. Uri wowe se gute nta zina ufite? Nyine ntacyo ni njyewe. Uri wowe, uri wowe, uri wowe, wowe uri wowe, wowe uri inyamaswa, uri wowe, uri wowe. Nyine ndi Ifungo riri hejuru y'ibindi byose. barizi. Oya, Ntabwo ntabwo amafaranga ntabwo ari hejuru y'ibindi byose. Ari hejuru wowe. Kuki se Riderman, kuki batatumije, kuki Riderman batamwihoreye ngo bazane uwundi mukire bavuga ngo Umva mukire? impamvu bazanye Riderman, agomba kubashimisha akabaririmbira. None si baba baramubwiraga nabo. Bashimishije ku muntu we, itonde. Niba nasi nyine Yaje gukorera amafaranga, ntabwo yari nasi kuki bamuhamagaye? Kuki bamuhamagaye? Yaraje gukorera amafaranga, ntabwo yaraje gukorera. Nasi nyine ayo bamuhamagaye ababwiye ngo ndaza, cyangwa nibo bamushatse kugira ngo Baramushatse kugira buri Umva wese impamvu yungukiremo. bamushatse. Hoteli yarinjije, Riderman nawe arinjiza. Ariko yaza ku buntu, si yaza ku buntu. Ariko Umva se. nawe iyo ataza Nawe iyo hoteli yari ishaka kubigiramo inyungu, urumva? Nawe ashaka. Ariko Ibyo si twabyemera. Nasi kuko abantu bahaje si kuki bataye umufungo wabo bakahaza? Ni ukubera iki? Nuko baje Nuko nyine ni ukubera iki? Kuki bataye umufungo wabo Baje bakahaza kuryoshya, baje kandi ari umukire? gupfira ubuzima. Nyine kuki batavuze uriya ni umukire, Riderman. amafaranga yacu aradukuramo, ahubwo bakayatanga kugira ngo baze kumureba, ni ukubera iki? Baze kumureba Nyine nabo kubera binjiza. Binjiza iki? ibikorwa Kwari nyine. ukuza kumureba gusa. None se niba umuturage Babarinjiza si bari kuyatanga, baba barayatanga bakinjiza ute? Neza. Uwo Riderman. Abo baturage baba bari kuyatanga. Bakinjiza ute kandi ayabo bari kuyatanga? Bakishimisha. Nyine kubera ko bakishimisha, kubera iki Riderman yamamaye? Kubera ko arabashimisha. Nose nyine yari arabaza ari umukire, baba baratanga amafaranga yabo ngo bagiye kureba uwo mukire kandi ari umukire? Wapi, ntibishoboka. Izina wagenda ukavuga ati ngewe iri ni izina, ngewe mumpe ibiryo byasenyise, nge mpage. Kuko mfite kuko izina. Iri zina. Twavuze kwamamara, twavuze kwamamagara. Nyine iryo zina ryo kwamamara uraritanga. Kirisizi si icyamamara, ngende. Azajya imirimo Kirisizi fata agahita rino zina. Zana agafosi shani izamukire, urebe ko bazakamuzi. Urebe ko bazakamuzi. Wapi, banamuromba bamucuranga. Wapi. Bamuha igishara akipfisha. Umva, hari aho umukire yagera akagura ibintu Muri iki gihe byemewe, nta kintu ariko kibaho. ntiyagenda ngo agure inzu. Buriya nawe nta hantu yagira ho kuba, ntiyagura inzu. Yaba mu kirere, yaba mu kirere. Yaba mu kirere si gute? Aba ba mu kirere se nuko batari? Hari ikintu cy'umuntu kibaho bye avuga. Ntacyo. None si nyine. Muri Nose iki gihe nyine yose ni biragoye. amafaranga. Ariko hari ahantu amafaranga ntakora umuti. Nose wagenda ukavuga ati ngo ugiye kubitsa amafaranga muri banki, si ubu yatanze ari ayawe, ariko ntabwo bakwemerera nta zina ufite. None si nyine. Wayigumanira. Wowe. Urumva byose yigumaniye. birakira. Erega kuko amafaranga udafite Gutunga izina na aderese waba ufite amafaranga yawe na aderese waba uyahaye, ariko ugiye kubitsa amafaranga ufite izina bamenya ati Ntayo. Ariko niyo wayabitsa nta zina ufite, uje kuyabikuza ntibanayaguha. Kubera iki? Nta zina ufite, ntubaguha. Abasigira ifoto, nababwira ko ifoto ni Wabasigira. Reka mbwire, reka mbwire. Kubera iki? Ifoto si baba bazi iki? Reka nkubwire. Ni ukubera iki kuri koreya game ufunguza konti ukabitsaho amafaranga, ko batagusaba izina? Kuki batakubaza? Ko batakubaza izina? Ariko uba ufite nimero, uba ufite nimero. Izo nimero. Nasi izo nimero wazikurahe nta zina ufite? Wazikurahe nta zina? Nawe gawe. Irene agira simukadi yagiye kuyibaruza, Irene kayigira. Ako yibaruje yari afite izina, wayibaruje yari afite. Yari afite kureba uwo izina. muntu akayibaruza, noneho nkazajya. Urumva nyine icyo gihe uba ukeneye izina, icyo gihe uba ukeneye izina izina. naryo. Icyo gihe uba ukeneye Kandi izina. burya wagiye kureba umuntu. Wareba umuntu, wagiye kureba umuntu ufite izina, icyo gihe uba ukeneye Ukeneye izina, izina. Wagiye kureba. Wemere kandi Ntacyo ukeneye mba izina. nkeneye. Ahubwo wewe ni uko Mba nkeneye udasobanukiwe simukadi uburyo gusa, mba byaciyemo. nkeneye iyo simukadi. Ukeneye ko ntabwo uje kumubwira. Ariko ntiwajya kuvuga uwundi muntu nta zina afite ngo ugende umubyeyi ngo najya kugufatira ngo ntuza ngo iyo simukadi niyo, ntabwo byakwemera nta zina afite. Uragenda ugashaka Nawe umuntu reka ufite izina. nkubwire, nta giceri ufite wagenda ati kuri MTN mumpe simukadi ngewe, oya mumpe simukadi ntabwo Ngo nitwe ndabishyura. ngo nitwe. Ariko byibura waramamaye, waramamaye. Oya, yaramamaye. Ugende gitondo.